Yasashimye cyane, yongeye gushima Imana ko yongeye kwemera kugira ngo twongere duhure tuvuge ijambo ryayo. Uko mubimenyere rero, ni ikiganiro umugore uzana impinduka. Ndabakiriye cyane kandi ndabanezerewe, Imana ibahe umugisha. Iki kiganiro ntabwo ari icyanjye njyenyine, ni ikiganiro cy'abantu bose, ni ikiganiro gifasha imitima itandukanye. Ndakwinyize kugira ngo nujye ukigeraho, gikunda ukore subscribe, ukore share, kugira ngo aya magambo Imana iba yashize ku mutima yibura hagira umuntu bifasha biciye muri wowe. Ni ukuri Imana ijye ibaha umugisha cyane. Uyu munsi rero dufite andi magambo Imana yadushize ku mutima, dufite impuguro zitandukanye. Imana ibaha umugisha, reka dusenge hanyuma duhabwe umugisha twese. Data, mu izina rya Yesu turagushimye Nyiringabo mu gihugu cyo mu ijuru. Turagushimye kubw'ineza yawe, turagushimye kubw'urukundo rwawe rutarondoreka, turagushimye kubw'imbabazi zawe, tugushimye ko wongeye kutwemerera kugira ngo tuganire n'imitima y'abantu. Haba icyubahiro Nyiringabo, bana natwe rero, Mwuka w'Imana utuyobore kandi uganire na buri umwe wese wumva aya magambo. Tuzumva amashimwe guturukaho mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nk'uko mubimenyereye rero, muri kumwe na Mutesi Yvonne mu kiganiro umugore uzana impinduka. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bitanu, ibintu bitanu umukobwa yakwirinda mbere y'uko ashaka. Ni ibintu by'ingenzi cyane kandi biri bufashe umukobwa, hari biri bufashe umuntu wese uri muri iki kiganiro ngiye kuvugana nawe. Imana ibahe umugisha. Rero ibintu bitanu umukobwa agomba kwirinda mu gihe atarashaka. Waba urengeje imyaka, urabizi hari igihe uba uri aho ngaho imyaka ikakugendana utarashaka, ukumva umutima wawe uraremerewe, ukumva ufite ikibazo gikomeye cyane. Kandi mu by'ukuri byo ni ikibazo utarashaka, wararengeje imyaka, uri muri za 30 na simvuga imyaka runaka, ariko aho uri hose wiyumva yuko igihe cyo gushaka uwakigezemo ndetse kiranarenga. Ibyo rero bituma imitima y'abantu, imitima y'abakobwa icika intege, imitima y'abakobwa inamuka. Niyo mpamvu rero uyu munsi naje kuganira namwe kuri ibi bintu bitanu umukobwa agomba kwirinda mu gihe atarashaka, kandi byanamufasha mu buzima bukomeza busanzwe. Nko muzi ko umugore azana impinduka, uyu mukobwa umunsi yashatse bizamufasha kandi azane n'impinduka ikomeye mu rugo rwe cyane. Hari ikintu cya mbere nabanje kivuga ngo irinde kuva mu nzu y'Imana. Mukobwa utarashaka wagejeje igihe ukumva urihebye, ukumva hari n'ibyo no gusenga uvo ukumva urabyanze kubera ko kwiheba muri wowe, umutima wawe ukumva wuzuye agahinda cyane, ukumva n'isengesho urarisenga ukumva nta hantu rifata. Irinde kuva mu nzu y'Imana wa mukobwa we. Imyaka ufite iyo ari yo yose, menya ko mu nzu y'Imana ariho tubonera ibisubizo. Iyo wacitse intege ukiheba ukava mu nzu y'Imana, ni wahandi usanga utangiye gukora ibintu utateganyije. Ariko iyo ugumye mu nzu y'Imana ugasenga biragufasha cyane, biragufasha cyane. Guma mu nzu y'Imana, irinde kuva mu nzu y'Imana, irinde ikintu kikuvana imbere y'Imana, irinde ikintu kikunaniza gusenga. Kubera ko Satani akoresha ikintu cyo kukunaniza gusenga, ukumva ukareba uri mu rusengero abagusanze bararongowe, abana bato barimo bararongorwa, mbega ukagira ikintu cy'agahinda cyane ukumva no gusenga wabivaho. Ariko uyu munsi ndagukomeza mvuga ngo irinde we kunanirwa gusenga, ugume mu nzu y'Imana utitayeho imyaka igeze, kuko mu nzu y'Imana niho tubonera ibisubizo. Mu nzu y'Imana niho tubonera kuruhuka, mu nzu y'Imana niho tubonera ibintu byose twifuza. Wirinde ikintu kikuvana mu nzu y'Imana, mwana w'Imana. Aha ngaha mfite ijambo nshaka kugendana n'ikintu navuze cyo bango wirinde kuva mu nzu y'Imana. Ni kuri Ana, mwese muramuzi. Dusoma Samweli wa mbere igice cya mbere duhere ku murongo wa kane. Haravuga ngo umunsi Elukana yatambaga ibitambo, umunsi Elukana yatambaga ibitambo yendaga imigabane akayiha umugore we Penina n'abahungu be n'abakobwa be, ariko Hana yamuhaga ibiri kuko yamukundaga. Ariko rero Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara.
kandi mukeba we yajyaga amubabaza cyane akamutera gahinda kuko Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara. Uko niko umugabo we yagenzaga uko umwaka utashye, kandi iyo yajyaga mu nzu y'Uwiteka mukeba we yamubabazaga atyo. Nicyo cyamurizaga akanga kurya. Maze umugabo we Elukana arambwiye ati, urarizwa n'iki Hana? Niki kikubuza kurya? Kandi niki kiguhagarika umutima? Mbese si inkurutira abana b'abahungu 10? Nuko bamaze kurya no kunywa, Hana ahaguruka aho bari bari ishiro, kandi Eli umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'Uwiteka. Ariko Ana yasenganaga Uwiteka agahinda arira cyane. Amen. Impamvu muje iyi point ivuga ngo irinde kuva mu nzu y'Imana, Hana nago yigeze ava mu nzu y'Imana, nago yigeze ava ishiro. Ishiro niho hantu yasubirijwe. Hari ahantu henshi abantu basubirizwa atandukanye, ariko ibisubizo by'ukuri biva ishiro. Ishiro ni inzu y'Imana. Hana ntabwo yaheruranye n'agahinda ngo avuge ati reka nigumira ahangaha n'ubundi ko nabyara, n'ubundi ko peni n'abamereye nabi, n'ubundi aragenda seka. Ntabwo yigeze areka ku gishiro. Mwene data, irinde kuva ishiro. Ndagukomeza mvuga ngo ugume mu nzu y'Imana. Reka kureba hanze, reka kwicara ubara ngo kanaka yaraje, aragenda. Oya, wowe senga wizeye iki kintu, ucyumve cyane, wirinde kuva imbere y'Imana. Ndakubwiza ukuri ko imbere y'Imana niho ibisubizo byose biva. Ana nago yarete kugishiro, nawe rero nureke kugishiro. Irindi kintu kigukineje ngo ureke kugishiro, ureke kujya imbere y'Imana, ureke gusenga, kuko niho gusubizwa kwawe kuba kuri. Ikintu cyakabiri rero, kwirinda kwiheba. Wa mukobwa we, imyaka urimo yose wirinde kwiheba. Kuko kwiheba gutuma umuntu akora gahunda atateganyije. Kwiheba gutuma uhubuka. Kwiheba, Satani iyo yaguteje kwiheba, n'ibindi byurizi byose abishiraho. Niwandi umva wiyanga, ukisiga, ukumva amavuta naga gufata, nongere no kwiyitaho, ukavugutse ninde undeba, ninde unyumva, ninde. Ariko ndakubwiza ukuri, igihe urimo cyose, usaba Imana ikurinde kwiheba. Iyo utihebye buriya bizana murare mutima wakumva ko n'ubundi bizashoboka. Irinde kwiheba. Hari Rusi, mfite umugaragu w'Imana wanejeje cyane muri Rusi uyu nguyu. Rusi muzi ukuntu umugabo we yapfuye agapfakara. Ariko Rusi ntago yaheruranye no kwiheba ngo avuge ati n'ubundi ndi umupfakazi, reka nigumire mu nzu nifungiranye. Muri bukanyirabukwe, reka masomere neza ngo Naomi arababwira ati, bakobwa banje, nimusubireyo. Niki cyabashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana afite mu nda bazaba abagabo banyu. Bakobwa banjye, nimwigendere musubireyo, kuko ndenze urucuriro. Navuga ni nabyiringiye, ndetse naho nabona umugabo iri joro nkazabyara abahungu. Ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira. Ibyo bituma mudashaka abagabo. Giye kuba bityo bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka yabanguriye ukuboko kundwanya. Barongera batera hejuru bararira. Orupa asoma nyirabukwe Rusi we amubaha akaramata. Amen. Ahantu hanezeza cyane ni ku murongo ku gice cya kabiri, havuga ngo Rusi umuwabukazi abwira Naomi ati, reka njye mu mirima mumbe imyaka, nkurikiye uwo ndi bugirireho umugisha. Amateka ya Rusi mwese murayazi ukuntu yari ameze. Rusi ntago yigeze acika intege. Nubwo nyirabukwe yamubwiraga ati, mwana wanjye genda, mwana wanjye n'ubundi narenze urucuriro, mwana wanjye ntago nyishobora kubyara. Ariko Rusi ntago yigeze acika intege. Orupa we yaramusomye aragenda. Aha ni wa mwuka wo kwiheba. Orupa yaramusomye aragenda ko yari afite kwiheba muri we. Yumvaga n'ubundi ati, n'ubundi se ndamukurikira ngo bimare iki? N'ubundi se ndamujya inyuma ngo azabyare undi mwana, azabyare se umuhungu tumurindire? Urumva, uwo ni wa mwuka wo kwiheba ari kuri Orupa. Aramusoma aragenda. Ariko Rusi abakaramata. Rusi ntabwo yigeze aheranwa n'uyu mwuka wo kwiheba. Arangije arongera aranahaguruka ajya gushakisha ati, ubundi bugirire nk'umugisha.
nago yagumye mu nzu ngo yitwikire yarahagurutse umwuka wo kwiheba rero iyo waguteye umera nka orupa yumvisha amagambo yumvisha ibyo umukecuru yababwiraga kandi byarukuri ariko hari umutara bihaya agaciro ari umukobwa rero utagomba kuhagaciro umwuka wo kwiheba ahubwo ugahaguruka ugahaguruka ukarwana n'umwuka wo kwiheba ukavuga uti haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro biracyashoboka kuko hari Imana twizera ishobora byose. Hari abantu bigeze kunyereza message babiri batandukanye umukobwa umwe nyine ukuze arambira ati aranyandikira kuri WhatsApp nago naherekana kubera umutekano we aranyandikira ati vuba ati ngiye kuzapfa nabyaye anyandikira iryo jambo aringiye numva ndababaye cyane ndambwa ariko wagize kwizera koko wazamuye kwizera ko nta kintu kinanira Imana urumva umwuka wo kwiheba utangira gutuma muri wowe wumva ko upfuye upfuye utabyaye upfuye udashatse kandi uko ubivuga akenshi biranakora umwe arongera aranyandi wagira ngo izo message zarakurikiranye naratangaye undarangira ati vo sinzapfa nashatse urumva ari umuntu ufatwa n'umwuka wo kwiheba agatangira none no kurema amagambo niba ubuze ngo mfuye nabyaye of course urano gupfuta byaye ariko ndakavuga kihagarara akavuga ati nago nzapfa nashatse amen urumva rero uyu ni rusi nagahereranye n'agahinda ngo avuga ati nubundi se ndacyamaze iki irinde kwiheba wa mukobwa waburengeje imyaka yo gushaka irinde kwiheba rwana n'ico kintu cyo kwiheba nuko iyo kwiheba kwagufashe ibindi byose birakurira rwana n'ico kintu cyo kwiheba irindi rero shaka kubabwira kwiyaturira amagambo mabi irinde kwatura amagambo mabi irinde kwatura amagambo ari negative amagambo adafite ubuzima muri yo amagambo avuga ngo ubundi se nzashaka ubundi se ko byarangiye ubundi se ninde wakubwiye ko Imana igira timeline igira ahantu agarukira Sara ko yabyaye imyaka Sara yabyariyeho mwumva ko mwijura atari Imana ishobora gukora mugiye wumva byananiranye mugiye wumva imyaka yagiye ndakongeramo imbaraga ngo irinde kwiyaturira amagambo ari negative cyangwa se amagambo y'urucyaneje atura amagambo meza niba watuye ngo ngiye gupfa nabyaye kaba kabaye ariko nuhagaruka uvuga uti sinzapfa nashatse mwijuru hari Imana yumva gusenga mwijuru hari Imana yumva icyo tuvuga ari uriya mugore wamaze imyaka 12 mu mihango yaranejeje cyane hari ibintu ugomba kurenga ukuntu yatitaye uko bimeze ukuntu atitaye ku magambo yarafite abantu bamubwira yarafite abantu bamukine yarafite abantu bamubwira ngo se urumva uzakira ari ku buryo yagiye wenyine aca mu bantu akora ku mwenda wa Yesu arangize ngo arakira hari rero ibintu ugomba kwanga muri wowe anga amagambo y'urucyaneje reka abantu be kugukineje anga amagambo y'urucyaneje wowe abantu barakubwira nawe ukibwiye ukiyaturira hayo magambo ntago byakora ahubwo rema amagambo ari positive rema amagambo agira icyarema kuri wowe rema amagambo uti nzashaka nzashaka uko bizagenda kose mu ijuru hari Imana nago nzapfa nashatse kandi Imana irabikora kandi Imana irabisubiza narabibonye ari je narashaka nakundaga kwatura ayo magambo nka yatura nka ngavuga ngo nzaba Esteri mu muryango nzashaka nzambara nzakora ubukwe icyo kintu kindemamo kubera ko hari nigeze kujya turi mu materaniro amateraniro arangiye batanga itangazo ngo abakobwa bakuze ngo baze tubasengere we nari narakura wenda byo kujya nanjye imbere ndangije icyo kintu cyarambabaje ndavuga ni mwami Yesu sinzagirira isengesho ku mutwe wangu umuntu azansengerira isengesho kuva icyo gihe nangira kugira amagambo natura pemba positive mba positive kandi Imana yarabikoze nuko navuye aho ngo mvuga ni ese ibi nabyo bibaho ku buryo basengera ngo abantu ngo barashaje ndavuga ni no ndabyanze irisengesho ndaryanze abarimo kubasengera ngiye navuga ngo Imana irisengesho sinigeze nanabasengera kuko ngiye nahise nkanguka ndavuga ibi bintu Imana uzabindinde
ari ukuntu watura ukarema kandi tukare ikintu kikaba kuko kurema ururimi rurarema ijambo imana nguri imi nakantu gato ariko kararema karasenya gasho ururimi rushaka gukora ibintu bibi byinshi karavuma kagakora ibintu byinshi ariko iyo wagakoresheje neza amagambo akavamo bigira umumaro ndagusaba rero wa mukobwa aho uri hose irinde kwiyaturira amagambo mabi atura amagambo meza atura ibyiringiro kuri wowe icyakane rero irinde kuyobgana amaranga mutima murabizi twese n'ubwano baba barashatse buri mwese aba yaragize akantu ka karisiti yandika umwe agira agenda akabyandikamo akavuga ati ndashaka nge nzashaka umugabo ufite imodoka sinzagenda namaguru umugabo ufite inzu umugabo w'ibogari umugabo buri muntu afite ishusho yishizemo rero iki kintu gikunda kwica abana b'abakobwa cyane ugasanga ishusho yishizemo n'umuntu ashaka n'urupapuro yanditseho arubita ahantu runaka nanugana rukoraho bwagenda umuntu yanza kumubwira akabanza kureba ese afite imodoka ko ariyo nasabye imana imyaka ikagenda ikakuzamuka nikakuzamukana ngo ufite ishusho wishizemo ese wowe urarema nawe ibintu wi urema ni ibintu bikomeye cyane ibintu ushaka ni ibintu bikomeye cyane ese bidashobotse ese niba ushaka umuntu ufite imodoka ikazakora accident ko muzi ibintu bifata ikintu bigenda ko biguruka ariko ugasanga wanze n'uwo Imana yakugeneye kubera amashusho abakobwa bishira mu mutwe na listi yanditse muri agenda bituma ubenga cyane n'uwo Imana yakugeneye akagenderamo rekambire abakobwa ngo muri ku ubuntu bw'Imana bari bwo gukora muri ku bushake bw'Imana bari bwo gukora ndabwiza ukuri nje nago nigeze ngira ngo nanike muri agenda ngo ndashaka umugabo w'imodoka ngo ndashaka ngo umuntu uteye gutya ngo ndashaka ndibuka muri agenda yanjye nanditsemo ngo mana uzame umugabo kubaha umugabo wubaha Imana azana nibi byose ubundi umugabo wubaha Imana iyi migisha yose ibintu uvuga ngo amamodoka ngo amazu biraza kubera umugabo wubaha Imana muri ku bushake bw'Imana bari bwo gukora reka gufasha Imana kugushakira ese uwimodoka udafite imodoka araza uti oya uwimodoka yaza ati uti nanza afite urumva urashaka ibintu bihanitse urashaka wenda abanabo babifite barashaka abandi babifite ariko mureke umuntu mukobwa agire avuga ati mana bari uzanshakira urushako rwawe rushire mu maboko y'Imana reka kwiremera amafurika iyo shusho ufite muri wowe ndabizi kuko twese nabashatse baba bafite ayo mashusho bifite baremye mitima yabo ariko reka turi kushake bw'Imana bari bwo bushakira abantu ahubira ngo wandike ngo w'imodoka ngo winzu inzu irashya inzu bayiteza cyamunara imodoka ikagwa igakora accident kava ku nzira ibyisi ariko vuga uti Imana ndashaka umugabo kubaha muri uyu mugabo wubaha Imana nibyo nababwiraga ibi byose birakurikira ibi byose biraza bya bindi ushaka byose biraza ariko uje wibuka ko uwo muntu ushaka ufite ibintu wenda nawe afite ahandi yabikuye atari heza uwo muntu ushaka ufite ibintu wenda nanubwo yubaha Imana ariko se wavuze gushaka umugabo wubaha Imana nibindi byose bigakurikira nabo jambo y'Imana ngo mushaka ubwami bw'Imana ibindi byose bizabakurikira ibindi byose ni inyongera Imana yaguhaye umugabo mufatanya mugasenga iyo modoka idahari iyo nzu udahari mugakodesha nk'abandi wibaza ko umugisha w'Imana wabura muri urwo rugo hari misengesho nakinani risengesho pe rero wa mukobwa we amashusho ufite muri wowe akudindiza atuma udashaka uyagabanye muri wowe ahubwo vuga uti Imana ubushake bwawe bari bwo gukora Imana bari wowe umushakira Imana ari wowe uzanyubakira Imana ari wowe uzanshakira umugabo muzima ndakubwiza ukuri ku Imana yo mwijuri zabyumva ari uko wayishize mu maboko iryo sengesho atari ukwishira mu maboko ngushakira uw'imodoka ngushakira iki niba yaravuze ngo mushaka ubwami bw'Imana kuki itavuze se ngo mushaka amamodoka mushaka abagabo bafite amamodoka mushaka abagabo bafite ubutunzi noneho nibindi bizakurikira ariko yaravuze ngo mushaka ubwami bw'Imana
umugabo ushaka ubwami bw'Imana n'ibindi byose birakurikira. Icyo rero ndakikubwiye ngo mukobwa ikuremo iyo shusho, ikuremo urwo rupapuro wanditseho ibogari, imodoka, maîtrise, iki ibyo ngibyo uvuga uti Mana uyu munsi genda nunyumva ubicrossing ubikatemo umurongo uvuga uti Mana ubushake bwa usama umugabo kuba iryo jambo ryonyine Imana nago yaryirengagiza. Iki cyagatanu rero ico cyanyuma, irinde inshuti mbi. Izi inshuti mbi ubundi mu cyongereza bazita destiny killers, inshuti mbi, abantu badafite ikintu bakugeza kizima bakugezaho, abantu badafite amagambo kurema, abantu badafite ikintu cyaguteza intambwe. Ese wowe umuntu ni inshuti Imana iguhaye, uwo muntu ukiriritse uramumutwariye aho kugira kubwira ati courage, ati courage ahubwo uyu nguye Imana yakora ibikomeye, apfa kuba ari umuntu ubaha Imana, akakubwira ati hati usu uyu nguye mugiye kuburara, uyu nguye usiraho ntari kintu azakumarira, uyu niwe wanzaniye uyu akabara gusetse neza neza aguhinduye nk'iki, uyu niwe wanzaniye kandi ubwo nawuzi ngutwariye inshuti yawe muti Imana yangiriye neza, dore uyu muntu uje kumukwereka Imana nitugirira neza tuzakora gahunda. Ai abaragusetse akaguseka pe, uyu ni umugabo uyu urabona icyo azakumarira? Uyu nguye usugiye kwicwa n'inzara, uyu ni umuntu uzatungutsa mu bantu ukora ubukwera? Iyo se ni umuntu aya rwose, umva Jane wenda nandi mazina umva bivemo kabisa, iyo ntagari umuntu tegereza ihangane, kandi ubwo imyaka irimo irakugendana uwo niwe Imana yakugeneye, ariko inshuti mbi zitagira akamaro, inshuti mbi zikubuza naho warugize, inshuti mbi zikubuza na gahunda Imana iguhaye, izo zose abo ba destiny killers hari nubwo bikora kubera ishyari. Ese wowe umutwariye umuntu wenda ni inshuti yawe nawe ageze mu kigero nk'icyawe atahati ivona agiye gushaka arananze, wakora ikosa ryo kumwereka ku Imana yaguhaye ayeye akabihindura story umunsi wose, urumva? Inshuti mbi nyaboneka mukobwa utarashaka cyangwa ugejeje mu gihe cyo gushaka cyangwa waranarengeje imyaka, irinde inshuti mbi, irinda aka group ubona kadafite aho kakugeza, irinde fata umwanzuro wawe n'Imana. Imana niguha umuntu kumvura mushimye, kumva ibyo ushaka arabyuje, kumva n'umugabo wubaha Imana, fata umwanzuro nkawe, reka inshuti mbi itandukana nazo. Uyu mugore yaneje, uyu mugore wo muri Mariko w'Imana wafashe ku mwenda wa Yesu, hari ahantu havuga ngo yaciye mu bantu ngo yumvise ibya Yesu araza aca mu bantu. Reka nkubwire wa mukobwa, hari igihe tugomba guca mu bantu. However much nubwo mwamwariganye, however nubwo mwamukorana ari inshuti magara, musangira icyayi, musangira kabisi, hari igihe ugomba guca mu bantu ugafata ku mwenda wa Kristo wenyine. Hari igihe ugomba guca mu bantu ukicara ugafata decision wenyine, ukifatiraho umwanzuro, upfa kuba wasenze wugushigikiwe n'ijuru. Hari igihe biba ngombwa kuca mu bantu n'abantu badafite ikintu bakugezaho, aba destiny killer nta kindi. Kuguma aho ngaho kwawe, kugumirwa kwawe nicyo kibanezeza. Ubundi umuntu w'inshuti muzima niba umuzaniye umuntu muzabigenzure, narabwira ati eh komereza aho ngaho kuraje, wenda bigapfa nyuma ariko yibura atakubwiye ati uyu wambaye gutya, uyu nguyu urabona hari ikintu azakugezaho. Bakobwa mukanguke, naje kubakangura mugire ubwenge mukanguke, aho ikigero cyose ugezemo kanguka, kanguka ureke inshuti mbi. Imana ibaho umugisha cyane. Iyi ni inyigisho numvaga ari ngombwa ku mutima wanjye, kuko mura n'abantu bameze gutya benshi, mura n'abantu batandukanye. Hari umwana w'umukobwa wigeze kumpamagara ngo ati Vona ndagushaka, ashaka ahantu turicara, ararira. Ndamubwira se bimeze bite, kuko numvaga nanjye yarariraga, numvaga agahinda karanje, aho umuntu agiye kumbwira iki, ese hari umuntu wapfuye, ese bimeze bite? Aranje yambwiye ati Vona ati barumuna banje barimo barashaka njyewe, kandi ninje first born, ninje mfuri wacu, mama ari kumbwira ngo nishakire umugabo ngo nibyarire ngo gusaziraho ngaho. Ikintu nambwiye ni umva,
ayo magambo nayo majwi uyange mwijuru hari imana imana yadushakiye nawe izagushakira mubwira ibi bintu in fact ibi bintu nibyo namubwiye ndambwira ni irinde amagambo y'urucyaneje irinde kwiheba guma mu nzu y'imana wowe reka kubara umubare w'abantu barimo kugusiga ahubwo vuga uti byishimire ishimire uvuga uti ni njewe mana Jeanette avuyeho ni njewe kanaka avuyeho ni njewe Chantal arashatse next ni njewe ibyo ngibyo bituma umutima w'imana uvuga ngo uri ya mwana rikamukorera ubukwe rikamuha umugabo umukwiriye umwana ararira ararira pe ararira ariko navuyeho namukomeje mubwira ibi bintu ndimo kubabwira ndambwira numva tangira wature tangira ureme ugende ubwire mama utima uzambona mu gatimba kandi muzarya inkwano zanjye muzabibona nzakora ubukwe muzanjye inyuma kubera kurema kwawe nibyo byonyine bizakora igitangaza iwanyu bamenye ko mwijuru hari imana n'abase abandi baracya kandi ntago bakijijwe ndamwakuvukijijwe rero ni wowe imana igomba guheraho kugira ngo bamenye ko mwijuru hari imana hejuru iyo myaka ufite wumva utangiye kwiyakubwira bati basi ipfa wabyaye bigira inzira babwire ko nkorera imana ikomeye ntago nkorera imana ikigirwa mana izanyambika gatimba kandi mwese muzabibona imana ibaho umugisha rero reka umukobwa uzumva aya magambo ibi bintu bitanu ari kuvuga irinde kuva mu nzu y'Imana irinde kwiheba irinde kwatura amagambo mabi irinde ya listi y'amaranga gukorera ku maranga mutima yawe cyane akakuyobora n'uwo Imana yagushakiye ukamwanga irinde inshuti mbi ibyo bintu bizagufasha Imana ibaho umugisha cyane kandi usubscribing usharinge umuntu uzi umeze gutya abana b'abakobwa muboherereze iyi nyigisho kandi nzwi nzabafasha Imana ibaho umugisha cyane Shalom naho ubutaha.